kama vile na wanya kwisi natangara binera kumigwa na onyumuntu arutunga cyane ndetafite nibimusagutse arira cyanateza amako asarizi byo kumuramira menya kwisi nta nshuti yira uwari wewe se yamuhinduka. Reka mbabwire ibyo nabanye ku isi ndatangara bintera kumigwa nabonye umuntu warutunze cyane ndetse afite n'ibimusagutse arira cyanateza amako asabiriza ibyo kumuramira menya ku isi nta nshuti yira uwari wewe se yamuhinduka. Amarangwa wagize uyu munsi ndetse no guhirwa mu buzima bigushyira mu mwenda w'abaramutse bari munsi y'uko umeze ujye wicisha bugufi nubwo ukomeye ujya nawe uri umuntu utazababaza iyakuremye maze ikagwa muri ayo mahirwe. Ujya gucishwa bugufi n'Imana ntawe ushobora kubihitamo ikigutera kwishyira hejuru n'ikimana kizayibasiye maze wabura urwishingikirizo ukagwa n'igiti watemye ujyanisha no kugira ibyago abaturanyi bakavuga ngo awa. Ujya gucishwa bugufi n'Imana ntawe ushobora kubihitamo ikigutera kwishyira hejuru n'ikimana kizayibasiye maze wabura urwishingikirizo ukagwa n'igiti watemye ujyanisha no kugira ibyago abaturanyi bakavuga ngo awa. Ibyo ufite byiza jya kuri inkoni yo gukubitisha abandi bibutunze abakene baje bakubone ntawe imigisha ufite amaboko n'amaguru yo kwihata ko atabifite ahubwo uzaba maso y'impumyi uzahinduke se w'imfubyi. Kwicisha bugufi bibanziriza icyubahiro mubimenye naho kwishyira hejuru kw'abantu bikabanziriza kurimbuka ab'Imana babimenye kare kwa Data wa twese turareshya kamerisha kagusumba abandi mwami Imana yacu idukize. Wicisha bugufi bibanziriza icyubahiro mubimenye naho kwishyira hejuru kw'abantu bikabanziriza kurimbuka ab'Imana babimenye kare kwa Data wa twese turareshya kamerisha kagusumba abandi mwami Imana yacu idukize. Irinde kuba ruvumwa mu bantu batazagusabira